Banyarwanda banyarwandakazi nongeye kubasuhuza ni Mukashema Claudine kuri radiyo yanyu televiziyo ubumwe. Ndakomeza kwihanganisha abanyarwanda aho bari hose, cyane cyane abari mu Rwanda badafite uruvugiro, cyane cyane abababajwe bigera aho bumva no kwibuka ababo ntacyo bibabwiye, cyane cyane abari mu mashyamba bakibabaye, maze ngira ngo rwose nongere nsabe abari i Buraya, abari mu mahanga, wa mugani wabo boroshye. Ubu igihe tugezemo, igihe turimo ni igihe kitoroshye, kitoroheye abababajwe ku buryo budasubirwaho. Rero uyu mwanya ndagira ngo mbwire abantu twese turi gukora ibiganiro tworoherane, ntabwo ari igihe cyo kwivuga, ntabwo ari igihe cyo kwigamba. Ibyo ngibyo twabihariye FPR, nicyo gitumye iriho, ni ukugira ngo yiyemere. Rero n'abantu turi hano hanze tuvuga ko tudashyigikiye ibyo ubutegetsi bwa FPR bukora, nagira ngo tworoshye rwose. Niyo mpamvu niyemeje gukora iki kiganiro ngira ngo mbasangize n'ibyo abandi bavandimwe ku mbuga nkoranyambaga bari gukomeza kuvuga, kandi nanjye nemeranyeho nabo. Hari umuvandimwe wagize ati ntabwo twakwamagana ibinyoma bya FPR ngo duhe intebe icy'abahoze muri MRND n'ababaye abambari bayo ndetse n'abakiyumvamo. Ntabwo nibwira ko ubwato bwa Muvoma bwadutaye muri kano kaga ka 94 ari cyo gisubizo. FPR igifata ubutegetsi ntiyatinyaga kwigamba ko yahanuye indege yari itwaye Perezida Habyarimana na Perezida Ntaryamira w'u Burundi. Na n'ubu bamwe mu bambari bayo iyo bari mu myobo yabo barabyigamba, gusa icyiza ntibakibikora ku mugaragaro. Ku rundi ruhande, Muvoma abo yarimbuye bose yabise ibyitso, ntiyatinyaga kubyigamba mu gihe yari gifite igihugu. Turacyabibona rero babyigamba iyo bamaze gukebuzwa. Nyamara niba abo bitaga ibyitso baragombaga kwicwa, sinumva impamvu baba bari kwamagana imikorere ya FPR. Ariko iki kinyoma kimaze guhabwa intebe muri opozisiyo, gikwiye kwamaganwa na buri wese wifuza igihugu kizira amacakubiri n'amakimbirane. Iyo ushaka kubaka inzu izaramba, ntabwo uhera kuri fondasiyo y'iyo usenye kuko yamunzwe cyangwa yashaje, ahubwo usenya mpunyu ukubaka ruriba. Birashoboka, ariko birasaba ko tureka kwirukira utunyungu twa bugufi n'ibyizere biraza amasinde, tukarwanya FPR dufite umurongo unogeye bose. Uwishe uwo ari we wese niba atarabihaniwe, nta kizamubuza kubisubira niba biboneye uburyo. Abo bicanyi nibareke kugirwa intwari ngo ni ikiguzi cyo kurwanya FPR. Ntibizakunda kuko n'Imana ntiyabyemera. Ikinyoma mu Banyarwanda nikirangire, murebe ko ibintu bitikora. Ibi tubyemeranye 100%. Hari undi muvandimwe wamusubije ati hari imvugo iharawe yo kuvuga ngo jenoside yateguriwe muri Uganda, hanyuma ikorwa n'inkotanyi. Nibacire icyo kinyoma kirarura. Icyo nemera ni uko jenoside yakorewe Abanyarwanda ari umugambi MRND yari ihuriyeho na FPR. Abumva bagihetse izo shetani zombi mu bwonko bwabo no muri za ADN zabo, nibatubabarire bigireyo. U Rwanda rugomba guhabwa undi murongo wo gutekereza, kandi sinibwira ko twawuhabwa n'abambari ba MRND FPR. Niyo mpamvu navuze ko hari generasiyo zigomba kubanza kuva mu nzira kugira ngo amahindura ya nyayo ashoboke mu Rwanda. Njye sinibaza ko wenda ari na generasiyo igomba kuva mu nzira, kuko ntago ari bose bagize iyo generasiyo. Gusa usangamo abenshi badukuriye bakiri mu bwato bwa Muvoma. Hari umuntu wabivuze ejo bundi mu kiganiro ndimo, ngo abantu ngo twese ngo twari turi muri MRND, ngo twari mu bwato, ngo ntago numva impamvu. Ninde wamubwiye ko twese twari turi muri MRND?
ninde wamubwiye ko twese twari turi muri Muvoma? Wenda yadushyiragamo ku ngufu nk'uko FPR bivuga, ariko ntabwo twese twari tuyirimo, ntitwayemeraga. Ariyo mpamvu twiswe ibyitso, ariyo mpamvu twishwe kuva muri 90 interahamwe zidutera, zimwe mu nterahamwe na bamwe mu basederi bagera aho batwica kubera ko twanze kujya mu bwato dutuye mu mpande zose z'igihugu. Abantu ntibakagire ngo ni Abanyagitarama gusa cyangwa Abanyabutare cyangwa Abahehe, nkunda kubivuga. Abanyagisenyi twese ntabwo twari turi mu bwato bwa Muvoma. Ibi ngibi mbigarutseho muri iki gihe cyo kwibuka kubera ko nyine bikabije. Abantu ngo bari kwibuka, bakibuka ni byiza ko bibuka Habyarimana kuko baramwishe, ntabwo yagombaga kwicwa, nkunda kubivuga. Nta muntu n'umwe ugomba kwakwa ubuzima bamwishe. Imana niyo idushyira kuri iyi si, ni nayo yari yagombye kuduhamagara ikoresheje ububasha bwayo. Ariko kwica undi muntu uwo ari we wese uko yabigenza kose, ntawe ugomba kwaka undi ubuzima. Ariko rero nabo bishe, nabo barishe, mubarekeraho kubagira intwari, kuko abo biciye birabababaza. Rero niba mushaka ko duhora muri urwo mu gihe cyo kwibuka abibutsa intwari zabo zishe, maze nabo biciye bagahaguruka bakavuga, nyaboneka nimurekeraho tuve muri izo ntambara, twikize FPR imereye nabi abaturage bari mu gihugu, imereye nabi natwe turi hanze dushaka gutaha mu gihugu cyacu. Nihanganishije imiryango yose yabuze ababo, ariko imiryango yabuze abanyu, mbere yo kuza gutaka abanyu muzajya mubanza mutekereze kabiri, muvuge muti mbese aba babyeyi bacu turi gutaka, aba babyara bacu, aba izi nshuti zacu turi gutaka, aho zo zaba zitarishe. Ikindi cyaha icyo ari cyo cyose nibaza ko cyababarirwa ku buryo bworoshye, ariko kwaka ubuzima undi muntu, hanyuma uwishe bakamugira intwari, bakamuvuga kuri rezo sosiyo, natwe tuzabivuguruza kuri rezo sosiyo. Bamugize intwari iwabo mu nzu zabo, nta mubyeyi utari intwari y'umwana we. Twabyumva, nta nubwo twanabimenya, twebwe tuba twariciwe. Ariko gukomeza kubatakira kuri rezo sosiyo, ntago dushobora kubiceceka. Ntago dushobora kubiceceka na gato, niyo mpamvu nahisemo kubivuga. Rwose musigeho. Ntaho twaba tujya, ntaho twaba tuva, kubona abantu bishe aribo bari gutagatifuzwa muri iyi minsi, muri iki gihe cyo kwibuka. Abiciwe ntago dushobora kubirebera. Abiciwe igihe icyo ari cyo cyose, igihe icyo ari cyo cyose, kuva u Rwanda rwabaho, kuva u Rwanda rwamenyekana, nta muntu n'umwe wari wagombye kwicirwa, nta muntu n'umwe wari wagombye kwakwa ubuzima bamwishe. Umuvandimwe arongera ati, hipokirizi iranga ikagaruka mu Banyarwanda. Ukabona umuntu arahagurutse aravuze ati, sinigeze mba muri MRND. Niyo yaba ari FPR yabipanze, abari bafite ubutegetsi barwanaga na FPR mu izina ry'Abanyarwanda bagombye kwemera responsabilité yabo, nk'uko abari muri opposition nabo bemera iyabo niba hariyo bagize. Birababaje cyane, tuzakomeza tubivugeho, nimukomeza rwose kurata intwari zanyu zishe Abanyarwanda mu gihe icyo ari cyo cyose. Nongere mbisubiremo, umwana afite uburenganzira bwo kubabazwa nuko umubyeyi we yishwe. Abanyarwanda twese dufite uburenganzira bwo kwihanganisha uwo mwana kuba umubyeyi we yarishwe. Ariko musigeho. Umubyeyi, umugore afite uburenganzira bwo kubabazwa nuko bamupfakaje bishe umugabo we. Ni uburenganzira bwe, natwe nk'Abanyarwanda ni uburenganzira bwacu, n'ubumuntu bwo kumufata mu mugongo. Nta muntu n'umwe wari wagombye kwicwa. Ariko kuza kuri rezo sosiyo batagatifuza uwo muntu wabo wishwe,
kandi nawe yarishe, tuzabyamaganira aho babikoreye kuri rezo sosiyo. Muri iki gihe cyo kwibuka rero, tworoherane bavandimwe, twibuke abishwe bose, ariko dusigeho gutagatifuza ababa barishwe kandi nabo barishe, kuko abo biciye nabo barababaye, bazabivuga. Niba bitangira kubivuga aho tevuwa, muzatangira muvuge muti ntabwo bari bagombye kubivuga umunsi imiryango yabo iri kwibuka ababo bishwe. Rero musigeho, igihe cyo kwibuka ni igihe cyo koroherana, cyane cyane ndabwira bari muri opozisiyo, kuko navuze ko njyewe FPR nayishyize muri puberi. FPR ikintu tugomba gukora ni ukuyishakira uburyo bwo kuyirwanya tuyiranduranye n'imizi. Niyo mpamvu twashyizeho muri iyi minsi ibiganiro byo kubwira cyane cyane abari mu Rwanda ndetse n'abari mu mahanga ko uburyo tugomba kubigenza kugira ngo dukureho iriya ngoma ngome. Ariko mu gihe tugitegura ibyo bintu, Banyarwanda, Banyarwandakazi, tworoherane, twibuke, tworoherana, tuvuga abacu, tworohera abandi. Ntago byoroshye kubona abantu bakomeza kwigamba, bavuga ko ababo bishwe, nibyo koko, ariko babataka kandi nabo ngabo barishe. Ibi bintu nabikozeho ikiganiro, nabyanditse kuri rezo sosiyo, aho ntabwo uyu munsi nashakaga kugira izina mvuga, munyihanganire, ariko nibikomeza ubutaha nzayavuga. Nzajya nyavuga izina kurindi, uwo wishwe n'ibyo yakoze yishe, n'abo yishe, n'abo yiciye, bakiriho nabo bakibabaye, maze bagakomeza bagatagatifuza abo bicanyi. Nyabuneka, uyu munsi ntabwo nshaka kuvuga amazina, ariko nongere mbibasabe, imiryango yemerewe kwibuka, ntabwo ari njyewe bitangira uburenganzira, ntabwo ari njyewe, buri muntu wese nafata uburenganzira bwe abukoreshe, ariko amenye ko aho uburenganzira bwe butangiriye bufite n'aho burangirira, bigatuma n'ubwo abandi buhatangirira. Mu gihe azazamura mu giswaye baravuga ngo ni ukuzamura amabega, kuzamura intugu, ba nyiragahinda nabo bakabimubwira ku mugaragaro. Ntago dushaka ko ariyo ntambara turwana muri iyi minsi. Iyi minsi niyo kwifatanya cyane cyane n'abari mu Rwanda badafite aho uko bibuka. Nizere ko iki ngiki cyumvikanye, nibiba ngombwa ko ngisubiramo nzabivuga, aho kunigwa n'ijambo nzanigwa n'uwo ndibwiye. Nta detaye nshaka gutanga muri iyi minsi yo kwibuka, ariko nibiba ngombwa nzazitanga. Mu gusoza rero, reka ngaruke ku ijambo rikomeje kuvugwa na FPR. FPR muri iki gihe cyo kwibuka nabonye Bizimana yongeye kuvuga ubusa, niko nabyita. Mu ijambo yavugiye ku rwibutso, ari kuvuga, ari gutanga ngo amatariki, ngo ukuntu ngo abatutsi ngo bakomeje kwicwa ngo kuva muri 59, akavuga amazina ngo y'abaperezida, ngo ukuntu bagiye bica abatutsi, ngo baheza abatutsi mu mashuri, ngo bashyiraho abahutu gusa. Bizimana, ko wize mu bihaye Imana, ko wagize uburere bunoze, izo nzangano, ubwo bube, icyo kinyoma uri gushyira mu rubyiruko, utekereza ko urubyiruko, banza waribagiwe ko urubyiruko narwo rufite ubwonko bwo kumva ibyo uri kuvuga, bukakureba, bukagusuzugura cyane. Ayo macakubiri ukomeza gushyira mu Banyarwanda, mubeshya ngo nta bwoko buhari, ngo muri bantu umunyarwanda, warangiza ugakomeza gukora amacakubiri, usesereza abahutu,
bumvishanisha ko ngo aribo bari barashyizwe igorora, ngo maze ndagira ngo nkubwire ko uyu munsi hano ndiwe ndi umuhutu, ariko nta ibyo uri ubeshya ngo ni twebwe twari dufite privilege ngo kurusha abandi, noneho akora umuhutu w'umukiga nta privilege yari ihari yindi isanzwe, hari abantu bake cyane, ari nabyo natangiriyeho mvuga, imiryango mikeya. Muri iyi minsi tuzatangamo detail, reka tubanze twibuke mike cyane. Akazu kabayeho kabanse karije n'imiryango yabo, kandi Nsekarije yari afatanyije namwe, ari mwebwe mu bimushyiramo, ari FPR bimushyiramo. Danduzi ko wowe nta n'ibyo wari uzi, wowe ngo iwanyu bari abacanshuro mu muryango w'abahutu, ntubyibagirwe. Nibyo byatumye ugera aho ngaho ugeze, kugira ngo wumve ko abahutu bose batarondoraga. Abahutu bose nta bugome bari bafite. Iyo babugira bose, uyu munsi n'u Rwanda ntabwo ruba rukiriho. Mpora mvuga ko ari bamwe, abahezanguni ntaho bataba, abahezanguni babayeho ahantu hose. Nawe uri umuhezanguni, tuzaguheraho tubivuga, tukubwira ko ugomba kurekeraho ubwo buhezanguni bwawe, usesereza abana b'Abanyarwanda aho ngaho mu gihe cyo kwibuka, mu gihe nabo bari kwibuka, mu gihe nabo bafite agahinda. Uyu munsi abana b'abahutu babayeho bate? Iyo ibuka wahagarariye kuva igitangira, reba uburyo wabeshejeho nabi abana b'abahutu, reba uburyo wabeshejeho nabi abapfakazi b'abahutu, abapfakazi b'abatutsikazi babuze abagabo babo b'abahutu, mubatuka mubabwira ngo mbese bajyaga hehe, mubicira abagabo. Abana babo b'abahutu batajya kwibuka, ba Gilbert ejo bundi yarabivuze, reba aho mumugejeje. Nyina w'umututsikazi, abana babo b'abahutu ntabwo bigeze biga, ntabwo bigeze bibuka, ntabwo bigeze, nta mfashanyo n'imwe bigeze babona. Ngewe uvuga aha ngaha mumpiga kuva muri 1994 mwinjira mu gihugu kugeza uyu munsi, imfashanyo yanyu nabonye ni iyihe? Rero Bizimana, rekeraho ubwo buhezanguni bwawe, tuzabwamagana. Ayo magambo mabi uvuga, aya magambo mabi uvuga, iki kinyoma ukomeza kwamamaza abana b'Abanyarwanda, urubyiruko rw'Abanyarwanda, turabyamaganye. Ubwo bubeshyi bwawe wize iki? Ubwo buhezanguni bwawe waburekeye aho? Kubu ngubu abana b'Abanyarwanda tuzi ubwenge, tuzi gukoresha ubwenge bwacu. Ndagira ngo nsoze nongera gushimangira ko ikinyoma aho kizava ahariho hose, haba mu ba ex-MRND, haba aho kizava hariho hose, nk'urubyiruko tuzacyamagana tutitaye ku bwoko, kuwabivuze, ku karere, ahubwo tuzamagana ikinyoma aho kizava hose, haba muri FPR yo nayishyize muri puberi, ikinyoma cyayo nzacyamagana buri munsi. FPR nta kizigira, ibyo ikora byose ibigira ngo yiyerekane, ibibeshya. Rero nabo abantu bari mu buhungiro, abantu bari hanze babonye uruvugiro, mumenye ibyo muvuga, tuzababeshyuza igihe cyose muzaba mutari kuvuga ukuri, kuko ukuri turakuzi. Twari bato ariko twari duhari, ndetse hariho n'abazi ukuri batashobora kubivugira ku mugaragaro. Tuzabaganiriza, dushyire ukuri aho kuri. Murakoze, murakarama, mukomeze mwihangane, twese hamwe tugire amahoro y'imitima.